nyine mba nabyutse kare kubera urukundo mbafite akumva mba nenda gupfubahe umva yewe n'umutwe uri kundya imitsi yireze ndikumva iyo mitsi yanjye iri guturika iri guturikira mu mutwe igaturikira mu maguru igaturikira mu maboko igaturikira ahantu hose mbega muri make ndi guturika kubera ibitotsi mfite mouth and say something good is going to happen to me today and don't stop there don't stop ndi gufata breakfast yanjye mu gitondo akenshi mba ndi kureba ibintu byanjye abanyamunda kuko nsigaye mfite mu nda nini kanya iminota nk'icumi yo kwandika ko umunsi wanjye uri bugende nubwo guys sinjya mbikurikiza cyane ariko nk'iyo ndi bored of course 2 hours later alanche ya saa sita bebe ngiye kurya ifiriti ibintu by'ibikaroni n'utuntu tw'uturyi n'uduteja rero nkarenzaho amazi Hey guys, hope ko mwese mumeze neza muri amahoro nanjye meze neza impamvu rero ngo zino video nashakaga kubaha life update mpamvu maze igihe kinini na postinga ibyo nari ndimo ko nari meze ariko mbere na mbere nimba utarakora subscribe please ikore biranze kandi ko ngiye kuza nikarumye nigize umuntu nyine ubabaye uri serious none byanze ndabizi ko maze amezi abiri na postinga ntagaruko nari nabuze content cyangwa se ngo nari ndi mu bintu byinshi oya hari nyine nari ndi ntago nari ndi mu bintu byinshi cyane ariko nari ndi kwita kuri anniversaire ya sister wanjye mu kwa 11 kwa 12 nabwo nari ndi kwitegura ibya anniversaire yanjye kandi yagenze neza cyane nungutse inshuti tasha nyine ibintu byagenze neza mana yanjye nagize amakado abantu baranyandikiye benshi abundi nabo ntazi urukundo rwari rwinshi nyine yese byaranshimishije ko ni ibintu ntexpectingaga kuko niriwe mu buriri ndyamye
kuvuga se mana uno munsi biragenda gute ubukene bunyishe yewe umva sinjana kwivugaho ariko nyine ndashima imana ko yamfashije n'abantu bose banyandikiye n'abantu bose bamvugishije n'abanyeje amakado imana y'umugisha narayakiye kandi na clip yaranshimishije cyane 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 rero ibindi bintu byambaye mu kwa 12 natekereje gukora video ndi gupanga gukora video uwo munsi nagiye nararwaye nyine ndarimba cyane njya kwa muganga of course ngezeyo sinigeze nipimisha corona barabanje barampima barambwira ngo ndwaye infection mu maraso and then bigera mu gitondo kwa muganga ubwo bari bataramfata ibizamini byose umuriro n'imba yaragiye numbaze barambwira ngo nzaze ejo mu gitondo ndangije ndavuga toke nari binzaze ejo mu gitondo ngiyeyo nibwo natekereje ndavuga ati kabaraga corona bakani nipimisha corona guys nipimisha corona ndaje nsanga ndayifite tsanze nyifite njya handi ndavuga ati kareka abantu bari kumbeshya njya handi nawo nsanga ndayifite ubwo nyine ndaza nicara mu rugo mu rugo nkajya nkwe ibyayi imiravumba nta miti nimwe nigeze nkwa nta n'imiti ya gripe nigeze nkwa reka mu mavitamine ngo ibiki na kimwe na kimwe nigeze mfata nkwe ibiti bya kinyarwanda nshuti amuravumba nkaho kubita nka wasa nka umira mwongera nka ucira nka mira amazi nkajya nkacibira vumba shabi bibiki nkanywa icyayi kirimo tangawizi ngo n'ibiki n'indimu nyine mana yanjye sinjano kubyibuka guys corona ibaho iraryana nari nararembye mvugira amazuru mvuga ngo none se ngo bitte byawe ndakeka rero mwese mwarambabariye naratinze n'ukuri postinga suko nari mbyifuje ariko mbijije ko nagarutse kumva nagarutse ngewe nagarutse ku byo nkazongera kugenda rwose vuba ntagaho ndafite zo kugenda vuba nge namwe sasa ubu ni nge namwe show igiye kuba show show igiye kuba show abakora subscribe muzikore vuba kuko ibintu bigiye kumweringa mana yanjye can't wait content mbafitiye ni nyinshi ni nziza mana yanjye munyanga rero nakoze ino video nyiva mu bitaro nari narakibana aho icyo gipfuko nibagiwe hari ibintu rero ndi kwiga niyo mpamvu umuntu ameze gutyo kumfite ibitoki n'umutwe uri kundya imitsi yireze twumva imitsi yanjye iri guturika iri guturikira mu mutwe igaturikira mu maguru igaturikira mu maboko igaturikira ahantu hose mbega muri make ndi guturika kubera ibitoki mfite 24 hours later ibiryo biryoshye mana we as you all can see ndi kurya ikintu cy'igifiriti n'urubaga runini oh my god iyo maze kurya rero ninjoro hafi ya buri munsi mfite akaji ko ku muntu ntavuze kubera ko ntagomba kumwamamariza ariko mana iraryoha